Ndabasuhuje, bahaye ikaze, Imana ibahe umugisha aho muherereye hose. Tugiye kuganira kandi ndifuza yuko iki kiganiro ukireba kikagera ku musozo. Uyu munsi tugiye kuganira topic isa nkaho iremereye kandi igoye, ariko ndifuza ko yagukebura. Tugiye kuganira muri ibi bihe abantu basigaye bakina n'ibyaha rwose bakabikinisha ku buryo babihimba amazina. Ibintu byose byiza Imana yashyizeho Satani yarabyangije. Uyu munsi abantu bakina n'ibyaha, ariko ndashaka ko tuganira ku cyaha abantu bakina nacyo muri ibi bihe biheruka kandi abantu bagize umukino. Iki cyaha reka mbabwire, baba abakomeye, baba aboroheje, baba abakire, baba abakene, baba abakuze, baba urubyiruko, baba bajya mu nsengero n'abapasiteri n'abayobozi b'amakorali n'abaririmbyi n'ababwiriza, yewe n'abatajya mu nsengero babandi twita ngo ni abatagira idini. Abo bantu bose, hafi ya bose, ntabwo mvuze ko ari bose, abenshi bagwa muri iki cyaha. Kandi uba uri hagati y'abantu bari kwivuga ibigwi by'abo bagiye bakorana ibi byaha, wowe wavuga ko utigeze ubikora bakakwita ipanje, bakavuga ati we nta kintu uzigezaho. Mu kuva igice cya 20 umurongo wa 14, Imana mu mategeko yayo uko ari 10, Imana yatanze itegeko rya 7 rivuga ngo ntugasambane. Unyumvise neza, niko byanditse. Haranditse ngo ntugasambane. Ariko muri iyi minsi, muri ibi bihe, ubusambanyi abantu babugize nk'umukino. People joke with it. People joke with it. Ni ukurya abana, abandi ni ukurya akantu, abandi ni agatunda, abandi different names. Why do you guys joke with this sin? Kuki abantu bakina n'iki cyaha? Ariko iki cyaha ingaruka zacyo zigukurikirana guhera umunsi wagikoreye kugenda ukageza upfuye, keretse gusa iyo wihana. Noneho rero uburyo abantu bagifashe nk'ikintu gisanzwe, uzi ko ushobora kugera muri groupe y'abasore bakaganira ukuntu bariye abana, ati jyewe nariye kanaka. Ubwo abakuru batazi icyo ndi kuvuga, kurya abana nasambanye na kanaka, ati njye na kanaka buriya naramuriye, ati buriya na kanaka njye naramuriye. Undi nawe agatangiraho waba uri mwaho hagati rero, waba ukundana n'umukobwa runaka bakakubaza ati ariko buriya kanaka ntiwamuriye, wavuga uti oya, ati wapfa tubeshya, ntabwo ibyo bintu bishoboka, ntibibaho. Bishoboka biti? Nimba uri aho ngaho we ntacyo urakora, uri idage, uri aho ngaho uri ipanje gusa, umwana baramukuryana ku ruhande. Guys, come on. Do you know ko irari itegeko ry'Imana? Ntugasambane n'itegeko ry'Imana. Niba utari ubizi uyu munsi ubimenye, kandi nutihana, Imana icyo cyaha izakiguhanira. Kuko biravuga ngo bitwikuruwe nk'ibyambaye ubusa imbere y'izatubaza ibyo twakoze. Bibiliya ni kwivuga. Tugiye kureba ingero ebyiri. Tugiye kureba ku bantu babiri bo muri Bibiliya, bombi bageze muri situation z'ubusambanyi. Turebe uko bombi babyitwayemo. Tugiye kurebera kuri Dawidi, tugiye no kurebera kuri Yosefu. Yosefu yabayeho mbere ya Dawidi, ariko ndashaka guhera kuri Dawidi. Mu gitabo cya 2 cya Samweli, igice cya 11, guhera ku murongo wa mbere kugera ku murongo wa 27, niho hari igitekerezo cya Dawidi cy'ubusambanyi bwe. Abantu benshi rero bajya batekereza ko ngo umuntu ufite umutima nk'uw'Imana ishaka ari Dawidi, ngo kubera ko yakoze ibyaha akihana. Yes, that's right.
ariko ntabwo umutima wa Dawidi Imana yawishimiye igihe yari ari mu cyaha. Oya, umuntu umeze nk'uko umutima w'Imana ushaka yari Dawidi mbere y'uko muri iki gihe utakwita ko ari kinini akorera Satani, ariko igihe yagwaga muri iki cyaha cy'ubusambanyi, nubwo yasabye Imana imbabazi ikamubabarira, ariko ingaruka z'iki cyaha ntizabuze kumugeraho. Ubundi amateka atubwira ko muri kiriya gihe, mu gihe cy'Abayisiraheli, ubundi iyo habagaho gutabara ku rugamba, umwami n'ingabo ze baratabaranaga. Igihe rero cyari kigeze, hanyuma Dawidi atsinda urugamba, arangije aragaruka iwe mu rugo, ariko ingabo ze azisiga ku rugamba, azisiga mu birindiro aho zari ziri. Agaruka ajya iwe, arishima, arinezeza, ubwami bwe bwari bwarakomejwe n'Imana. Nuko Dawidi mu kuba aho atagombaga kuba ari muri icyo gihe, Satani amufatirayo ngo yagendagenze hejuru y'inzu ye, maze mu kugendagenda Dawidi abona umugore urimo wiyuhagira. Ntekereza ko Dawidi ashobora kuba yarabaga mu nzu yo hejuru. Umusirikare witwa Uriya yari umwe mu bagaba b'ingabo bakomeye cyane muri Isiraheli, akaba wenda ahagana nko hirya, ariko inzu ye iri hasi, ku buryo aho umugore yogeraga Dawidi yabashije kumureba. Igihe rero umugore yari arimo yoga, Dawidi nawe ari hejuru y'inzu, aba aramubonye ngo yari umugore mwiza w'igikundiro w'uburanga. Dawidi amaze kumubona, nta kindi cyamuzamutsemo uretse uruba ry'ubusambanyi. Arangije atumaho uwo mugore, araza iwe, bararyamana. Bamaze kuryamana, uyu mugore asubira iwe. Amaze gusubira iwe, Dawidi urumva yabajije nyiri uwo mugore, bamubwira ko ari umugore wa Uriya. Asubiye iwe haciye iminsi, uwo mugore atuma kuri Dawidi, aramubwira ngo hirya y'ibyo twakoze ndatwite, nasamye inda. Dawidi yumva nta kuntu azabihonoka, kuko itegeko ryavugaga yuko umuntu usambanye agomba kwicwa. Nta kundi byari bugende, nta n'ukundi Dawidi yagombaga kubicika. Iki gitabo cyitwa Abakurambere n'Abahanuzi. Iyo biza kumenyekana, Uriya akabimenya yuko ari Dawidi wakoze icyaha kimeze gityo, yashoboraga kumugirira nabi, cyangwa se agatuma abantu bivumbura ku mwami no ku mategeko ye. Dawidi rero yumva ibyo bintu ntazabicika, nta hantu yabicikira, aravuga ati nta yindi strategy. Arangije atumaho Uriya aho yari mu birindiro ku rugamba, aramubwira ngo naze. Araza amubwira amakuru y'urugamba. Amaze kumubwira amakuru y'urugamba, bugeze nimugoroba ati ngaho noneho manuka ujya iwawe. Uriya yagiwe, aragenda yiranira n'abakozi b'umwami, n'abakozi ba Dawidi. Mu gitondo aragaruka, Dawidi aramubaza ati niki cyatumye utajya iwawe? Uriya nk'umuntu ushyira mu gaciro aravuga ati natinyuka nte kujya kwinezeza size bagenzi banjye ku rugamba. Arangije uwo munsi wa kabiri, ategura ameza, ategura ibyo kurya n'ibyo kunywa. Arangije ahamagara Uriya, araza ararya, aranywa, aramusindisha. Arangije amwohereje iwe. Gahunda kwari ukugira ngo ararane n'umugore we, inda izitwe iya Uriya kandi atariye. Icyo cyaha kirakorwa n'uyu munsi, abagore baragikora, n'uyu munsi abagabo baragikora. Umukobwa akaba avuga ati wenda njye mfite ubukwe mu kwezi gutaha, mfite umuhungu twakundanye kandi ngomba kujya kumusezera. Ukaba wikojejeyo, mukaba muraryamanye. Gusezera bavuga si ugusezera kundi, ni ukuryamana no gusambana nabo. Ukaba uragiye, akaba aguteye inda, ukaba ugiye gushaka, ukajya no kuri uwo muhungu mukundana ukamwibambazaho kugira ngo mukunde muryamane, hanyuma inda izamwitirirwe. And you know the truth. Uriya amaze kubyanga, amaze gusinda, Dawidi arongera amwoherezayo,
ariko Uriya nanone ntiyajyayo, yiraranira n'abakozi ba Dawidi. Bukeye umwami arabimenya, aravuga ati nta kundi kuntu byaba, ubu igihari ni ukukurangiza. Yandika urwandiko, arwandikira umugaba mukuru w'ingabo witwaga Yowabu. Yowabu ngo wari umugabo mukuru ukomeye cyane, uzi kurwana, uzi ibintu by'intambara. Amwandikira urwandiko, arandika ati ngaho mugende mutere umudugudu w'Abamoni, nimurangiza mushyire imbere Uriya mu muhane bamwice. Yandika urwandiko, ashyiraho isinya ye, ashyiraho ikimenyetso cye cy'ubwami, urupapuro ruzinga ruha Uriya ati ngaho shyira umugaba w'ingabo Yowabu. Uriya atwaye urupapuro rumumwicishe atabizi. Hejuru y'ubusambanyi hajeho ikindi cyaha cyo kumena amaraso. Aho umuntu abona ko ibintu byamenyekanye, aho umuntu abona ko nta kindi kintu asigaranye, nta kindi kintu afite agiye kumenyekana, abantu bagiye kumwota, akavuga ati aha sasa kugira ngo banyote genda kurangiza. Hari n'abantu bamenya ko ibintu byabo byagiye hanze bagatorongera bakagenda. Ibyatinze niko byagenze. Bateye umudugudu w'Abamoni, Uriya bamushyira imbere. Barangije kumushyira imbere, Abamoni barabarasa, barabakubita, barabica, kandi Uriya nawe apfiramo. Barangije, Yowabu atuma intumwa kuri Dawidi, amubwira iby'urugamba. Aramubwira ati umwami nakurakarira uhita umubwira uti na Uriya nawe yapfuye. Maze Dawidi igihe yumvaga uyu nkuru, amubwira ko na Uriya yarapfuye, atuma kuri Yowabu aterega ibyo ngibyo ntibikubabaze. Dawidi wari ufite umutima Imana yishimira, uyu munsi ako kanya icyo gihe yari arimo akorana na Satani, yahaye urwaho Satani, maze amukoresha amahano yamugizeho ingaruka ku buzima bwose uhereye uwo munsi. Reka nze mbasomere muri cya gitabo nababwiraga, igitabo cyitwa Abakurambere n'Abahanuzi, mwumve ibintu byabaye kuri Dawidi. Ndabasomera akantu gato. Iyo iki kintu cyabaye, Dawidi yahuye n'ingaruka z'iki cyaha yakoze mu buryo bukomeye, kuko abantu byaje kumenyekana yuko Dawidi ari we wicishije Uriya. Abantu barabimenya, nubwo wabikorera mu rwihisho, ibi biragutamaza, bijya ku karubanda, bijya ahagaragara. Icyubahiro abantu bamuhaga kiragabanuka. Iyo abantu bakumenyeye muri iki cyaha, reka nkubwire, nta respect ushobora kongera kubona. Uko byagenda kose, uko waba uri nde, biragabanuka. Nta muntu wakongera kukumva. Nubwo wenda abantu bajyaho bakabyirata, bakirata ukuntu ari intwari zo kuba barasambanye n'abakobwa benshi cyangwa n'abagore benshi, abantu bakajyaho bakabyirahira. I'm telling you, kuko abantu yari abereye umwami bari bazi icyaha cye, byajyaga gutuma bikorera ibyaha ntacyo bihisha. No mu rugo iwe ubutware bwe bwagize agaciro gake. Harya nubwo njye numva hari abantu bidoga bati umugabo wanjye niyo yagenda apfa gutaha. Really? Are you still okay with it? Ariko icyo mvuga ni uburemere bw'iki cyaha. Niba umugore wawe yakwizeraga, bikamenyekana ko wamuciye inyuma, no mu rugo nta kintu wavuga. Ashobora kuvuga ngo ndarenzaho, kuko umugani w'Abanyarwanda bavuga ngo umurenzaho wera ibijumba, akarenzaho, ariko I'm telling you, iyo respect ntayo. Icyaha cye cyatumaga adashobora gucyaha icyaha. None se wacyaha ute? Dufate ko uri umuyobozi ufatiwe mu busambanyi, abantu barabimenya. Wacyaha abaturage ute? Wacyaha abaturage ute? Iki cyaha kirangara, gituma umuntu yangara. Noneho bikore, nimba nabyita amahirwe cyangwa ibyago, havemo umwana muko urangara guhera umutwite kuzageza igihe ntazi. None se ubu ni bangahe batewe inda kubera ubusambanyi, abazi bateba abahungu bakabihakana? Ni bande se wenda batanihakanye ariko bikarangira batanabafashije?
bikarangira batorongeye bavuye iwabo bagiye kuba ku muhanda cyangwa bagiye kuba mu miryango, bikarangira n'ibintu byanze nabyo bikaba bibi. Uyu munsi bakaba bagihangana n'ingaruka z'icyo cyaha bakoze kandi batenda no kuzihonoka. Barahari, ushobora kuba ubazi, wenda nanjye nshobora kuba hari abonzi, ariko you still joke with it. Urugero rubi yatanze rwakoze ku bahungu be. Uzi uwitwa Absalomu ukuntu yigometse? Absalomu yari umuhungu wa Dawidi. Ingaruka z'icyo cyaha zitajyaga guhagarikwa no kwihana uko ariko kose, agahinda n'ikimwaro byamuteye ipfunwe mu mibereho ye yose ku isi. Iki cyaha kigutera ipfunwe, kikagutera agahinda ku buryo wibaza ngo ubundi nabikoreraga iki? Ariko nabikoreraga iki ntihagije, ahubwo ukwiye kwihana byimbitse ukazinuka icyo cyaha. Ubundi kuko ubu nabikoreraga iki? Kuko nari nasaze. Hari abagerageza iyo havuyemo umwana bagerageza gukuramo inda zikabahitana. Umuhungu yagira ati wenda umwana ndamwemeye, agatangira gustrugglinga no gushaka kurera umwana, ugatangira kwakira inshingano utigeze utegura. Ubundi imibonano mpuzabitsina, hano mfite igitabo cyitwa The Total Marriage, kuri paji ya 86 baranditse baravuga ngo, kiri mu Cyongereza, baravuze ngo sex is a gift of God. Ubundi imibonano mpuzabitsina ni impano y'Imana, ariko ibintu byose byiza Satani yagiye abyangiza, abihindura umwanda, abihindura umwaku. Sex is in fact God's wedding gift to every married couple, and it is a gift he does not want opened early. Ntabwo Imana yifuje ko iyi mpano abantu bayifungura igihe kitaragera. Sex is a celebration of love. Ni ukuvuga ngo people fell in love, they get married, they receive that gift of God which is sex, and then the sex is the celebration of that love. Ntugasambane, Bibiliya niko ivuga. Kandi nta kundi kuntu ndi bujye kubihengeka ngo mbigoreke ngushaka ukuntu mbikubwira. No, itegeko niko rivuga, ntugasambane. Nta guca ku ruhande kuri iki cyaha. Rero Dawidi byamubereye bibi, byamukojeje isoni, bimuteza ikimwaro, bimutera ipfunwe kugeza imyaka y'ubuzima bwe bwose. Nubwo yababariwe, ariko ingaruka ntizabuze kumugeraho. Erega niyo twakwihana ibyaha, ariko still ingaruka zabyo dukomeza kuzibona, kuko nibikuraho ingaruka. Uzasambana, usaba Imana imbabazi ko utazongera kubikora, rwose ubyihane, ariko ingaruka z'icyo cyaha wakoze uzakomeza guhura nazo. Nimba warakoze icyo cyaha, izo ngaruka ugomba guhangana nazo rwose. Icyiza ni uko wakwirinda. Ndifuza yuko tuva kuri Dawidi tukajya gato kuri Yosefu. Yosefu yaragurishijwe na bene se, yari muto, ajyanwa muri Egiputa, ajya gukora mu rugo rw'umugabo witwaga Potifari. Uyu yarakuriye ingabo zarindaga Farawo, urumva ko ari umuntu ukomeye. Yosefu akora muri urwo rugo, ahagirira umugisha. Igitekerezo, ntekereza ko nta muntu utazi igitekerezo cya Yosefu. Ahagirira umugisha, abera umugisha urwo rugo. Potifari aramukunda, amuha gutwara abagaragu be, amuha gutwara ibintu byo mu nzu, mbese aba umwizerwa. Yosefu rero yari umusore mwiza w'uburanga, niko Bibiliya ivuga. Nyirabuja aramubenguka, ashaka ko baryamana, ariko Yosefu arabyanga. Ubwo umuntu avuze iyo nkuru, dusipoze ko ari umusore uri mu bandi basore, cyangwa umukobwa uri mu bandi bakobwa. Umusore yabonye umukobwa mwiza, amusaba ko baryamana. Umuhungu arabyanga, agiye mu bandi bahungu avuze iyo nkuru. Utamubwira ati ya uriye ikibwa sha, uri ikibwa, imboga zibona abana. Nk'ibyo bintu koko kuki atari byo byabayeho? Yosefu yarabyanze, arasubiza ati nabasha nte gukora icyaha kingana gutyo?
Yosefu niko yasubije. Birangira Yosefu agiye muri gereza. Yosefu arafungwa. Ariko reka mbabaze, Yosefu yari afite privilege kuko yari umuntu ukomeye cyane mu rugo kwa Potifari. Ariko ndashaka kukubaza nkurikiye, iyo ugize amahirwe ugashyirwa hejuru, amafaranga akaza akaba menshi, respect zikaba nyinshi, what do you do? Witwara ute? Ku baguhaye akazi? Cyangwa se urahindukira ukavuga uti ba bagore narabuze bari baranyimye nta kofi mfite, ubu ufite ikofi ubirabyimbye shamuraje mu mboni. Yosefu afite privilege gukora muri urwo rugo kandi ari umuntu uri hejuru, yari umuntu ufite respect, yari yubashywe, yari afite buri kimwe, ariko aravuga ati gute nabasha nte? Uvuze uti rero ubu ndagafashe, ubu kamaze gufatwa, ubu karafashwe karajatiwe, vuga uti sha noneho ubu ngiye kujya mbarya ncira inkweto. Ndabivuga muri terme mukoresha, terme ntabwo ari wazizanye. Vuga uti bumbonye kofu uwo nshaka wese ndajya mugeraho. Bashiki bacu rero nabo bakunda ibiceri, ariko si bose. Ariko ahantu hahumura ikofi abona ari bukura ikintu, bamushuka agira ngo ni urukundo, ariko bafite icyo bashaka. Wowe ukaza uzi ngo hari urukundo rwawe, ko nimumara kuryamana ziyunyuguza akajugunya hariya, kandi ubwo ko bafite muri nka 5 ikofi ipfa kuba yaje gusa. Kuri konte hari ukuntu habyimbyemo, hari ukuntu afite akamodoka keza kagezweho muri iyi minsi. Ese mugabo, iyo ugize amahirwe ukagera hahandi hejuru, hahandi abantu bifuza kugera, amafaranga akaboneka cyangwa gucuruza bigakunda, ukabona amafaranga araje, cyangwa muri business ukora iyo ariyo yose, bigenda bite? Ese uba nka Dawidi cyangwa uba nka Yosefu? Ese abagore iyo bageze hejuru, buriya abagabo bageze hejuru bafite ukuntu bameze ku bintu by'ibiceri, bafite n'ukuntu bagaragara. Iyo wabonye ibiceri, hari igihe bajya ku bagore bandi bafite ibiceri, cyangwa se bakajya kuri ba bagore badafite ibiceri bakabagira victime, ba bandi wari warabuze, none ugatangira kubashukisha udufaranga. Wamukubita vena ati rwose mwifurije isabukuru nziza, ati buriya kandi buriya iki cyaha cy'ubusambanyi ntabwo gitangira nk'ako kanya, gitangira ari ibintu byoroshye. Hayi meze ute se? Rwose bitangira ari ibintu byoroshye, utumesaje tworoshye turi soft. The more you go higher, the more you give your time. Uko ukomeza gutanga igihe, uko ukomeza muzamuka. Hari igihe rero umugore yibeshya akabonye urukundo kandi byahebye kajya. Umugabo yamaze kugera hejuru, yamaze kuzamurwa mu ntera y'ibiceri birimo biza, ahubwo ajya gushaka noneho ba bakobwa rusha ibiceri, agashaka kubagira victime, akabafatirana. Abagore akenshi bo siko bigenda, ahubwo iyo bageze hejuru, ahubwo hari igihe bo bashaka abagabo bari hejuru yabo, bakaba aribo basambana nabo. Byagora ko umugore ava hejuru at the top akisuzuguza hasi. Izo ni rare cases, ni cases zibaho gake. Ariko umugabo wageze hejuru, ahubwo ashaka ba bagore bari hasi, ariko umugore uri hejuru ashaka n'abandi bari hejuru. Muza amanyanga benshi bakoresha, ati ubu nagiye muri misiyo, hari abantu banyohereje muri misiyo, ubu ejo nzaba ndi gukorera i Rusizi. Kumbe ubwo afite gahunda, ntabwo ari mwese, ariko namwe murabizi. Ibi se ni bishyashya. Mugabo ati buriya mfite gahunda, nubashaka kujya Dubai ajyanyeyo nande, hari umuntu uri inyuma. Amanyanga mukoresha murayazi, ariko nagira ngo nkubwire ngo nshuti yanjye, garukiraho, stop. Niba utaragerayo garukiraho, kuko ingaruka zabyo uzazibona haba mu gihe cya vuba no mu gihe kizaza. Ibyo bintu byanduza ingo, byanduza imiryango. Ntabwo uri umugabo ubikoze ntibyanduza umuryango wawe gusa, cyangwa umukobwa ubikoze kuko udafite umuryango, ariko umuryango uzubaka bizawanduza n'umutima. Birakwanduza at the moment, bizanakwanduza mu hazaza hawe, keretse n'ibihano. Yosefu yatsinze iki cyaha, ajya muri gereza. Avuye muri gereza
ngo araza, kuko yari ariho n'umwuka w'Imana, araza aba umuyobozi ukomeye, aba uwa kabiri mu bwami bwa Egiputa. Ngizo ingororano Imana iha umuntu wayubashye. Nubwo byafashe igihe kirekire, akaba muri gereza igihe kinini, ariko byarangiye Imana imuzamuye kuko yayubashye. Reka mbasabe kugira ngo mwubahe Imana. Niba umaze kugera ku rwego rwo hejuru, hari ahantu wumva umeze wumva ikofi byimiye, ubaha Imana. Ujye gushaka abakobwa cyangwa abagore bari vulnerable kuko barusha amafaranga, ngo ujye kubashukisha amafaranga, ubasambanye, ujugunye. Hari n'abantu usanga barabyaye abana batazi, kandi wahuye n'umugore rimwe, umubeshya ko umukunda, umubeshya ko ibintu byose ari perfect, muraryamana, umutera inda, urajugunya. Ariko umugore, kuki wemera kugeraho wowe? Ntabwo ukwiriye kugeraho, ntabwo ukwiriye kugeraho. Hari n'abagore bamaze kugera hejuru bagafashe, uretse kwinezeza mu byaha bagura n'abagabo bo kubasambanya. Kuki murinda kugeraho? Kuki mwageraho? Iri ni itegeko ry'Imana, kandi Imana ntizabura guhana umuntu wese ukoze icyaha. Ariko nitwatura ibyaha byacu, biriya niko itubwira. Bibiliya irambwira ngo nitwatura ibyaha byacu, niyo ikiranukira kutubabarira no kutweza rwose. Iyo twatuye ibyaha byacu, Imana iratubabarira, kandi Imana kuko ikiranuka iratubabarira rwose pe. Biravuga ngo hahirwa uwababariwe ibicumuro bye, ibyaha bye bigatwikirwa. Hahirwa Uwiteka atabaraho gukiranirwa. Uyu munsi nshuti yanjye, ndakurarikira kugira ngo uzinukire iki cyaha cy'ubusambanyi, kuko iki cyaha kizatuma ujya kwangara, kizatuma wandagara, kizatuma utakaza ikuzo, kizatuma utakaza icyubahiro. Aho uzagikorera hose bizamenyekana, wabishaka utabishaka. Rero ndagusabira kugira ngo wihane ibyaha, kandi usabe Imana imbabazi, nayo yiteguye kukubabarira. Kandi wihanire kureka, kandi uhinduke rwose. Imana ibikubashishe kandi ibigushoboze, kuko mbigusabiye mu izina rya Yesu.